Ibihe byiza kuri mwe mwese mukurikiye ibiganiro bya Popote TV aho mwaba muherereye hose, abari mu Rwanda ndetse n'abari mu mahanga. Uyu munsi tugiye kuganira ku bintu byerekeranye n'ubutabera n'amategeko. Kuri screen zanyu muhafite umuntu ngira ngo si inshuro ya mbere tugiye kuganira nawe, ariko n'umugabo witwa Dr Thierry Murangira avugira urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha. Dr Thierry, mwakoze kutwemerera ikiganiro. Murakoze Popote. Tugiye kuganira ku bintu bitandukanye bijyanye n'imikorere ya RIB mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha, tureba igihe rumaze rushinzwe kugeza uyu munsi rurakora rute, ibintu bigenda biruvugwaho, ibishimwa, ibinengwa, rwaje ruje gukemura ibiki, rugeze rubikemura. Turaza kureba ku bintu byagiye bivugwa byinshi bijyanye n'abantu bakurikiranwa mu butabera, RIB ikorana gute n'izindi nzego, abantu bageze muri RIB baba bafite ubuhe burenganzira, n'ibindi bitandukanye. Ariko mbere yo kujya muri details z'ikiganiro ndagira ngo tubanze turebe mbere yuko RIB ijyaho hariho ikintu cyitwaga CID kiri muri polisi. RIB yaje kubera ko CID yari yananiwe iki? Urakoze cyane. Wenda twabanza tukavuga impamvu zatumye RIB ishingwa. RIB ni urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha rwashyizweho n'itegeko nimero 12 zo akarongo 2017 ryo ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa kane 2017. RIB yashyizweho bishingiye ku mavugururwa agenda akorwa mu rwego rw'ubutabera nk'uko akorwa no mu zindi nzego. Ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu bwasanze hakwiriye kujyaho urwego rwihariye rushinzwe rugashingwa akazi k'ubugenzacyaha. Yahawe inshingano zikubiye mu nkingi eshatu nyamukuru: gukumira ibyaha, gutahura ibyaha ndetse no kugenza ibyaha. Muri izo nshingano rero urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha, inshingano ya mbere ni ugukumira, aho haba hari gahunda nyinshi RIB ibifite gukumira ndetse no gutahura aho icyaha cyakozwe kikagenzwa. Inshingano nyamukuru eshatu harimo gukumira ibyaha, gutahura ibyaha no kugenza ibyaha. Gahunda zose RIB ikora ikubiye muri izo inshingano eshatu nyamukuru. Iyo tuvuze ngo gukora iperereza, ni gukora iperereza rigamije gushakisha, guhagarika no kuburizamo ibyaha. Izo ni inshingano ya mbere RIB yahawe. Ishyirwaho yahawe inshingano nyinshi, ariko turavuga nkeya muri zo: gukora iperereza rigamije gushakisha, guhagarika no kuburizamo ibyaha. Inshingano ya kabiri: gushaka, gusesengura, gusuzuma no kubika neza amakuru y'ibyavuye mu iperereza. Hari gushakisha no gufata abenegihugu n'abanyamahanga bakekwaho ibyaha ndetse n'abahunze kubera gukora ibyaha, abahunze ubutabera. Gushyiraho no gucunga mu buryo bw'ikoranabuhanga amakuru ajyanye n'iperereza nka Criminal Investigation Information Database. Gukoresha ubuhanga bw'isesengura bimenyetso, ngira ngo hari ibyo ujya wumva Forensic Analysis of Criminal Evidence. Izo ni zimwe mu nshingano RIB yahawe. Noneho rero kugira ngo izo nshingano RIB ibashe kuzisohoza, yahawe ububasha nabwo buri mu ngingo ya 10 ya rya tegeko rishyiraho RIB. Mu bubasha yahawe harimo gufata abakekwaho ibyaha no kubafunga. Aho ngaho nakubwira nk'ingingo ya 66 w'itegeko ryerekeye imiburanishirize y'imanza nshinjabyaha, rivuga ko hari ihame ryo gufunga. Ihame nuko ukekwa akurikiranwa adafunze, principe kurikirana adafunzwe, ariko bashyiraho exception ariyo rengayobora. Ariko hari igihe umuntu ashobora gukurikiranwa afunzwe iyo nk'icyaha akurikiranyweho gihanishwa igifungo kiri hejuru y'imyaka 2, cyangwa iyo hari impungenge ko ashobora gutoroka ubutabera, iyo imyirondoro ye itazwi, cyangwa iyo bikekwa ko yasibanganya ibimenyetso cyangwa se akotsa igitutu abatangabuhamya,
cyangwa se iyo ari bwo buryo bwonyine bushobora gutuma icyaha kitongera gukorwa. utararenga aho ngaho wenda nabonye mu bantu banenga imikorere y'ubutabera hano mu Rwanda bavuga ko harimo n'ikibazo cyo kuba iyo presomption d'innocence, kuvuga ngo umuntu principe nuko akurikiranwa adafunzwe ari hanze, ariko bakavuga ko umubare munini uyu munsi w'abantu bitaba inkiko bazitaba baturutse muri gereza, no kuvuga ngo bazitabye bafunzwe kandi urubanza rutaraburanishwa ngo buryo budasubirwaho, bigasaho naho ahubwo iyo presomption d'innocence kuba umuntu ari umwere kugeza ahamijwe icyaha ahubwo ari idahari, kuko abenshi ngo nababurana baturutse muri magereza kuruta uko baturutse iwabo. Ibyo byose buriya Popote iyo bijya gukorwa kugira ngo umuntu ajye gufungwa, ibyo byose biba byashingiyeho. Ziriya ni ibintu ushobora kujya muri gereza ugasanga hari umuntu waba afunzwe ari uko igihano cye kiri mbega icyaha yakoze cyahanishwa munsi y'imyaka 2. Oya, iriya ni principe zikurikizwa, kuko ndetse inzego z'ubutabera zose ntabwo zishimiye ko abantu buzura muri prison, kuko tuzi umutwaro kuri leta, tuzi ikiguzi cy'uko abantu bari muri prison. Ariko nyine hari ikintu cya mbere kiba kigomba gukurikizwa, biriya byose nakubwiye, kuko n'abantu nabo hariho n'abantu nabo batari bamenyera ko niba unamuretse ngo jya hanze, kuko hari abantu benshi usanga harimo bakora isubiracyaha cyangwa akagumya agakora cya cyaha. Ibyo rero rwose ni inzego z'ubutabera navuga justice chain bagerageza gukemura icyo kintu, bagerageza gusuzuma. Ni nk'uko ku rundi ruhande ugiye hanze hariho n'abaturage bavuga ati wa muntu wakoze icyaha ko ndeba kidegembya, kandi ubwo mu by'ukuri si uko yidegembya, ni uko urukiko rwamurekuye kugira ngo akurikiranwe ari hanze, cyangwa se nuko iri kumukurikirana ari hanze. Hari rero na ya mindset y'abantu itarahinduka, yumva ko ngo umuntu niba yagukoshereje igihano ari uko ajya mu bunyururu. Oya, abakurikiranwa badafunzwe ni benshi cyane, ahubwo nuko wenda itangazamakuru ryiyenteresa kuri babandi bafunzwe. Ubushize bavugaga ubu bijyanye n'ubucucike mu magereza, bakavuga ko harimo abantu benshi barenze ubushobozi bw'amagereza. Noneho bakavuga ko hari nk'ibintu biteganyijwe wenda ngira ngo bishobora kuba wenda atari n'inshingano za RIB, ariko bakavuga bati hari ibintu biteganyijwe mu mategeko bya bail ko umuntu yakurikiranwa ari hanze n'ibiki byose, ariko ugasanga umubare munini waragiye ushyirwa mu magereza. Ntabwo navuga ko ari umubare munini parapora ko ubwo abafunze abari mu nkiko uyu munsi abenshi nabita baturutse hanze cyangwa nabita baturutse mu magereza. Oya, ntabwo turi bukora icyo kigereranyo, nta nubwo twanabigereranya, ahubwo wavuga uti barimo mu buryo bwemewe n'amategeko, barimo kuko bagomba kuba barimo koko. Iyo ugiye ukareba barimo kuko bagomba kuba barimo hakurikijwe ririya tegeko. Iyo bavuze ngo principe nuko umuntu akurikiranwa adafunze, ariko ubwo niziriya irengayobora, niziriya exception ziba zavuzwe. Nzi neza ko ubucamanza bwacu ibyo bintu burashishoza bukabireba, kuko ari ubucamanza, ari prosecution, ari RIB ndetse ari n'urwego rw'amagereza, nabo icyo kibazo cy'ubucucike kirazwi. Ariko noneho urareba ukavuga uti ese tureke guhana icyaha kiba kigomba guhana. Kandi buriya noneho muri kwa guhana harimo no gukumira, kuko hari byagiye bigaragara cyane abo bantu bakurikiranwe bari hanze, ugasanga ahubwo baragumya gukora ibyaha aho kugira ngo bisubireho. Noneho muri bwa bubasha rero RIB yahawe harimo n'ububasha bwo gufunga agace k'ahantu no kutemera abantu kukageramo, cyangwa gushyira mu muhanda za bariyeri. Ubwo nabwo ni uburyo bumwe, gusaka umuntu, gusaka ahantu, kwinjira ahantu, cyangwa se dushobora gusaka. Ubundi gusaka hagomba kubaho uruhusa rwo gusaka, ariryo search warrant, ariko noneho RIB yemerewe no kuba yasaka nta ruhushya kubera impamvu zateganyijwe n'itegeko, impamvu zifatika zituma ukekwaho icyaha
kirimo gukorwa cyangwa kigiye gukorwa, ko yaba ari hari muri iyo nzu ibimenyetso cyangwa hari ibimenyetso bifatika byerekana ko mu nyubako cyangwa ahantu hari ikintu cyakoreshejwe gukora icyaha cyangwa gikenewe ku mpamvu z'iperereza, ndetse ibimenyetso hari ibimenyetso bikomeye bigaragaza ko umuntu wakoze icyaha ari aho hantu. Icyo gihe ushobora kujya kwinjira ugasaka nta ruhusa. Noneho muri bwa bubasha harimo kugaruza ibintu byibwe, harimo gukurikirana itumanaho ry'abantu bakekwaho icyaha, kurinda no gukusanya ibimenyetso, gutegeka umuntu gutanga amakuru. Hano harimo ijambo gutegeka, ntabwo ari ugusaba. Niba wowe popote urwego rw'ubugenzacyaha ruguhamagaje ngo uze utange amakuru ku cyaha runaka, urabitegetswe n'itegeko, ugomba kuza, ntabwo ugomba kwanga. Gutegeka umuntu gutanga amakuru ko no kubaza umuntu uwo ari we wese, bivuze ngo umuntu uwo ari we wese ukekwaho ko afite amakuru yafasha mu iperereza. Ubwo iyo atabikoze yibwirije habaho kumurega cyangwa murabimuhatira? Habaho gukurikiranwa. Itegeko naryo ryarabiteganyije ko ushobora gukurikiranwa kubera kwanga gutanga amakuru yafasha mu iperereza. Hariho gufata ibipimo, amafoto, amajwi cyangwa amashusho cyangwa andi makuru yose iperereza ryagaragaza ko ari ngombwa. Harimo gukora iperereza ndengamupaka, extraterritorial investigation. Ibyo ni ububasha RIB yahawe, ndetse no gukoresha intwaro. Iyo ngingo ya 10 itegeko rigena imikorere ya RIB ugeze gukomozaho, ubushize hari narindi babijyanisha n'ibijyanye n'imikorere y'itangazamakuru. Iyo ni article ya 10 mu itegeko rya RIB, ariko hakabaho na article ya 10 mu itegeko ry'itangazamakuru yo ivuga ngo ibikoresho by'umunyamakuru ntago bifatirwa keretse ari icyemezo cy'umucamanza mu gihe bitabuza urubanza gukomeza. Hano bakavuga bati umugenzacyaha aragenda, niba ari umunyamakuru kubera kongera ngo ya RIB ntago ivuga ngo wenda hari umwihariko ku banyamakuru, bitewe n'iperereza ari gukora n'ibyo umunyamakuru akabashobora kubikora. Umunyamakuru nawe akavuga ati no, iri tegeko ryanjye ringenga naryo bararihonyoye. Abantu bakavuga ngo harimo kutuzuzanya kw'amategeko. Ibyo murabibona mwebwe? Iyo hatarimo kuzuzanya kw'amategeko, urukiko rufite ububasha bwo gukora interpretation rwose, ikinterpretinga ikavuga this nuko byakagombye kugira. Urabizi neza ko ngira ngo ufite notion mu mategeko, iyo harimo conflict mu mategeko, urukiko rw'ikirenga nirwo rufite ububasha bwo gukora interpretation. Nibyo twavugaga rero muri bwa bubasha harimo ububasha dufite bwo guhamagazwa n'umugenzacyaha. Ndagira ngo wenda iki ngiki gisobanuke neza. Ntabwo guhamagazwa n'ubugenzacyaha bivuga ko ugiye gufungwa. Popote ushobora guhamagarwa ari ugutanga amakuru, ari ukubazwa. Burya nubwo wahamagazwa hari icyo urwego rw'ubugenzacyaha rugukurikiranyeho, nta kibazo uritaba. Ntabwo guhamagazwa bivuga gufungwa. Uraza ukabazwa ugataha. Hari n'igihe rero bashobora guhamagazwa ari kugira ngo uri nka witness. Ibyo rero abantu umutangabuhamya. Abo rero tuba tugira ngo abantu basobanukirwe, RIB ni public institution, ni urwego rw'abaturage, haragendwa nk'uko ujya ku murenge. Harabumva yakumva RIB irahamagara akadagaduka akavuga ati singaruka. Ntabwo bikwiye, nta n'impamvu umuntu yarakwiriye kugira gutinya kubera iyo mpamvu. Umuntu uhamagawe n'urwego n'ubugenzacyaha ku mpamvu z'iperereza ategetswe. Itegeko ravuga ngo ategetswe kwitaba. Iyo atamwitabye ashobora kuzanwa ku gahato, amaze kwereka urwandiko rumuzana ku gahato. Maze hariho nabo batumiza bakanga kwitaba, tukabazana ku gahato, tukababaza, tukabarekura. Ntabwo bivuga ngo kuba wazanywe ku gahato egare gufungwa. Ngira ngo urimo kunjyana ku kindi kibazo nazaga kuba nabaza kijyanye no kuvuga ngo umuntu uhamagajwe muri RIB yisobanura gute. Abandi bati kujya muri RIB nta munyamategeko ukunganiye no kwigerezaho. Ariko mbere yo kubaza icyo ngicyo nabaza ngo RIB ijya kujyaho, Evode Uwizeyimana yari umunyabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubutabera, avuga ngo tugiye gushyiraho urwego ruzakora nka FBI. Uyu munsi mu myaka ine RIB imaze murareba mukabona imikorere yayo, iri muri uwo murongo. Ngira ngo ubu ni umusenateri, iri muri uwo murongo wo kuba yaba nka FBI cyangwa ifite ukundi kuntu tu? Urakoze cyane icyo kibazo. Mbere yuko tukigeraho, hari
uburyo bwo guhamagazwa nagira ngo abantu basobanukirwe badakurikiye mu buryo bwo guhamagazwa uburyo bukoreshwa mu guhamagaza ukekwaho icyaha harimo ubwoko bw'inzandiko butatu woherezwa: urwandiko ruhamagaza, urwandiko rutumiza, urwandiko ruzana uregwa ku gahato. Zikorana zite? Urwa mbere ruraguhamagaza, ni ukuvuga ngo buhabwa umuntu ubuvugwamo kwitaba. Iyo utitabye baguha urwa kabiri rutumiza, warrant to appear, rutegeka umuntu uruvugwamo kwitaba. Iyo wanze, urwa gatatu nirwo woherezwa rukuzana ku gahato, warrant to bring by force. Mu by'ukuri ntabwo byari bikwiriye ko warinda ugera ahangaha, ntabwo, kuko iyo bagiye kuzana by force urumva ukuntu uri buze, uraza wambaye amapingu, kandi hari amahirwe ko wari kuza ukizana ukagera. Ariko ikindi mutekereza biterwa n'iki ko umuntu umwamu akavuga ati ngiye ntabwo njyayo? Ni ukwinangira kw'abantu, kuko rwose ntabwo bikwiye. Ni ukwinangira kw'abantu cyane, ariko hakabamo n'icyo bita guilty mind. Kuba yikekaho icyaha, kandi mu by'ukuri nubwo waba wikekaho icyaha, nubwo waba wikekaho icyaha, urwego rw'ubugenzacyaha rwagutumije itaba, haba hari n'amahirwe ko uza ukitaba ugataha. Ntabwo ari ngombwa ko ugora ubutabera. Hari ikibazo wigeze kumbaza, ese gushingwa kwa RIB ni uko CID yari yananiwe? Ntabwo gushingwa kwa RIB si uko CID yabarizwaga muri Rwanda National Police, muri polisi y'u Rwanda, si uko yari yananiwe, ahubwo si uko polisi yari yananiwe, si uko CID yari yananiwe. Mbere y'uko RIB ijyaho, ubugenzacyaha bwari buri mu nshingano za departement yitwa CID, ariko ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu butureberera nk'uko busanzwe bukora amavugurura, buza gusanga byaba byiza inshingano z'ubugenzacyaha n'inshingano zo gucunga umutekano w'abantu n'ibyabo zavangurwa, kuko izo nshingano zombi zari inshingano ziremereye, aho polisi y'u Rwanda yari ishinzwe gukora iperereza, gucunga umutekano w'abantu, dore ko noneho no kujya gucunga kugarura amahoro mu mahanga. Izo nshingano rero zasaga nk'aho ziremereye. Ubuyobozi bw'igihugu cyacu buza gusanga ko byaba byiza habayeho urwego rwihariye rugashingwa ubugenzacyaha, rugakora iperereza, nta kindi, ariko kugira ngo habeho navuga ubunyamwuga mu gukora iperereza. Waje kumbaza ati se RIB yabikora nka FBI ushingiye ku byo State Minister yari yavuze? Ngira ngo icyo yashakaga kuvuga RIB gukora nka FBI ni ugutandukanya inshingano z'ubugenzacyaha no gucunga umutekano w'abantu n'ibintu. Ngira ngo nicyo yashaka kuvuga, separating investigation activities from public order. Ariko ibyo ntabwo bivuga ko best practice cyangwa imikorere myiza FBI nk'urwego rwabanje tuyigiraho. Hari n'imikoranire tugirana, batraininga, bahugura abagenzacyaha bacu. FBI ni urugero rwiza, bahugura abagenzacyaha bacu mu bintu bitandukanye, ni urugero rwiza rwo kwigiraho, kandi dufitanye imikoranire myiza. Bahugura abagenzacyaha bacu mu buryo bwinshi, mu buryo butandukanye. Bahugura muri crime scene investigation, gukora investigation y'ibyaha bitandukanye. Aho ngaho ni best practice tugenda tubigiraho, kandi nziza tubona ko bigenda bidufasha muri investigations zacu. Mukanya yageze kuvuga ko RIB ijya kujyaho hariho kuvuga ngo ibintu byari byinshi muri polisi, igira ibyishingwa namwe mushinga ibijyanye n'ubugenzacyaha. N'uyu munsi turareba tukabona kuri Twitter, ukabona polisi iratwitinze ngo twataye muri yombi kanaka.
ejo ukabona RIB iratwitinze twataye muri yombi kanaka. Ari n'uwo nigeze kubona twitinga abaza ngo ubundi polisi na RIB none bikorana biti, ninde ushinzwe guta muri yombi, ninde utabishinzwe, ese haba habayeho ku rwego rumwe rwinjiye mu nshingano z'urundi, ubundi RIB na polisi byuzuzanya bite muri ibyo bijyanye n'ubugenzacyaha? Icyo dutandukaniyeho ni gitoya cyane kurusha icyo duhuriyeho. Icyo duhuriyeho cya mbere ni gukumira ibyaha. Polisi y'u Rwanda nayo ifite inshingano zo gukumira ibyaha, RIB ikagira inshingano zo gukumira ibyaha. Tugatandukanira ko RIB ari urwego rw'ubutabera, naho polisi akaba ari urwego rw'umutekano. Tugahurira kandi ko twese turi inzego zifasha iyubahirizwa ry'itegeko. Mu by'ukuri ibyo nibyo numva biduhuza cyane. Kuba rero bavuga ngo bafunze kanaka bafite mu nshingano, kuko iyo uburizamo icyaha hari ugukumira no gufata ndetse ababikora bagashyikiriza RIB. Uwakoze ibyaha baramufata bakamushyikiriza RIB igakora dosiye. Yego. Hanyuma noneho twinjire mu bijyanye n'uburenganzira bw'umuntu watawe muri yombi, yaraje muri RIB. Ubushize hari umunyamategeko twakoranye ikiganiro avuga ngo kujya muri RIB ukajya gukora statement bakagira ibyo bakubaza, iriya nyandiko mvugo ukayandika ukayisinya utunganiwe, uba wiyongerera ibyago byinshi byo kujya imageragere. Avuga ngo abagenzacyaha bagushyiriramo n'imitego ku buryo utazi amategeko, ntumenye icyo bagamije, uragenda ukavuga ibyo uvuga ugasanga ibyo wavuze nibyo bigiye kugufungisha. Uburenganzira bw'umuntu uregwa mu bwubahiriza mute mwebwe? Uburenganzira bw'umuntu ufunzwe ukurikiranyweho icyaha burubahirizwa. Nicyo kintu cya mbere umugenzacyaha yigishwa. Uburenganzira bwa mbere, iyo hari ukurikiranyweho icyaha, ikintu cya mbere umugenzacyaha aba agomba kumumenyesha icyo akurikiranyweho. Nicyo kintu cya mbere, ukurikiranyweho iki. Ese wemerewe kubazwa wunganiwe cyangwa utunganiwe? Agahitamo. Iyo ahisemo gusubiza atunganiwe ni uburenganzira bwe. Iyo ahisemo gusubiza yunganiwe, nabwo turamubwira ati se ninde wifuza ko yakunganira, akamutumaho akaza akamwunganira. Iyo yavuze ati ntabwo nshobora gusubiza ntunganiwe, nta n'ikindi kintu bakubaza. Ubwo step igikurikira ni uko umwunganizi we aza. Ibyo rero kuvuga ngo abagenzacyaha bamushyiramo imitego ntabwo ari byo. Ibyo urumva ko harimo n'amakabya nkuru. Umutego w'ikize ko icyo tuba dushaka ari ukuvugisha ukuri. Icyo tuba dushaka ni ukuvugisha ukuri. Mu by'ukuri nta nubwo nawe uba ukwiriye kubeshya, ntabwo uba ukwiriye kubeshya. Hari naho umuntu avuga ati se umuntu unyunganira aranyunganira kubera iki? Ibyo nakoze n'igihe ubizi kurusha, nta wundi muntu ubizi kundusha. Ariko ngira ngo bishobora no kujyana n'uko rimwe na rimwe mbona no mu bushinjacyaha berekana uko bakoze, ukabona ko iyo batsinze amadosiye menshi mu rukiko bifatwa nk'aho ari igitego batsinze cyangwa ko bigaragaza imikorere ngira ngo hari namwe bashobora kubirebera muri ndorogamo yo kuvuga ngo ahari kuba mufite dosiye nyinshi mwajyanye mu bushinjacyaha wenda zitarangiriye iwanyu cyangwa ngo muzirekure, wenda bishobora kuba bifite ukuntu byumvikanisha ko muri mu kazi. Twebwe si icyo ngicyo tureba. Icyo tureba ni uko icyaha cyakurikiranywe, cyahanwe, icyaha cyakumiriwe, nicyo kidushishikaje. Gikumiriwe tamye nicyo kibanze, kuko no mu nshingano RIB yahawe za mbere, iya mbere unasomye muri ya tegeko, iya mbere gukumira ibyaha. Twebwe rero tugize amahirwe abantu bareka kubikora tukabikumira, naho kuvuga ngo twashimishwe ngo twafunze abantu benshi ntabwo ari cyo kidushishikaje. Ikidushishikaje ahubwo ni uko abantu bareka gukora ibyaha, bakaba abantu beza badakora ibyaha. Aho ngaho rwose nicyo kintu umuntu yakwishimira. Ubwo se batabikoze mugakumira bigasakisidinga 100% ubwo ntimwatakaza akazi? Ntabwo twebwe akazi kacu gashingiye ko umuntu yafunzwe, kandi rero iyo akazi kamwe hariya kadahari ahandi kaba gahari. Ubwo ngubwo
twakora akazi nyine ko kwishimira intsinzi nako ntacyo biba bitwaye. Ego, hanyuma mu bihe bitandukanye twagiye tubona impaka abantu bati ni gute umuntu aba akekwaho icyaha, umuntu ntabwo biramuhama, aracyari umwere, arafashwe na mbere y'uko ribiza na CID n'uyu munsi na polisi irabikora, inzego z'ubutabera, umuntu bakamwereka itangazamakuru, noneho bakavuga bati umuntu aragenda isura yikangirika, wenda arakekwaho ngo yafashe ku ngufu cyangwa ni ibiyobyabwenge cyangwa ni ibindi, isura ye iyo bamweretse itangazamakuru irangirika, rimwe na rimwe ntibizanamenyekanye ko yabaye n'umwere, namwe mwajya kumurekura ntimwongere ngo muvuge mutari kwa muntu ubwo twamuberetse tumakekaho iki ngiki, noneho ubu ngubu mumenye ko twasanze wenda bitamuhama. Abantu bakavuga bati kuki umuntu ukekwaho icyaha bajya kumuparadinga akajya guseba aho anyuze muri quartier bakamuryanira inzara kandi wenda yararekuye yarabaye n'umwere. Popote, icyo kibazo cya presumption d'innocence na parading ni ikibazo dusubiza itangazamakuru buri gihe. Nta tegeko na rimwe ribuza RIB kuba yakwereka umuntu ukekwaho icyaha itangazamakuru. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, hari icyo bita accountability abaturage dukorera araguhamagara ati kanaka yasambanyije umwana. Abaturage baba bagomba kumenya icyavuyemo. Ikindi navuga cya gatatu, ubu ngubu uwo muntu ukurikiranyweho icyaha tumufashe tugakora investigation, bucece mutabizi akoherezwa muri gereza, ngira ngo waba wa mbere kumbwira ngo yaburiwe irengero. Uzi ko hari ibintu abantu bavuga ngo abantu baburiwe irengero kandi bakurikiranyweho ibyaha muri sitasiyo za RIB. Aho rero harimo contradiction y'abanyamakuru. Kandi ikindi cyo kuvuga ngo kumwereka itangazamakuru ngo ni ukumusebya cyangwa ni ukumusiga icyasha, twe tuba tuvuga ko ari ukekwaho a suspect, ntabwo twigeze tumushinja icyaha, aba yitwa suspect. Ni ukuvuga ngo rero kumwita suspect ya presumption of innocence iracyarimo, nubwo nawe ubwe abyemera ati nabikoze, still twebwe turamwita suspect kuko si twebwe dushinzwe kwemeza ko yakoze icyaha. Ubwo rero ngira ngo icya mbere nakikubwiye ko nta tegeko ribitubuza. Icya kabiri accountability, harimo n'ikindi cya deterrence, harimo gukumira, kwigisha, gutinyisha uwo ari we wese kugira ngo atishora muri ibyo. Reka nguhe urugero. Mu minsi yashize hari ibintu abantu bibwaga kuri mobile money, sibyo? Hari modus operandi bakoreshaga, abaturage bagombaga kumenya modus operandi y'amayeri bakoreshaga. Nkohereje message, hari message iyobeye iwawe, ariko kuko bantu bagaragaye tukabigisha y'amayeri abantu bakoresha biba abantu barabimenye. Ubu ngubu ntabwo wapfa kugera. So harimo no kwigisha, harimo ibyiza kurusha ibibi ushobora gukeka ko birimo. So nta icyo navuga, hari no kugira ngo abaturage bamenye ibyo bita emerging crimes. Urundi rugero nakubwira, mu minsi ishize wumvaga ibintu bita piramide, until abantu bari babyishoyemo muri kona zose z'igihugu, until urwego rw'igihugu rwahagaze rukavuga rukigisha abantu. So harimo rero no kwigisha, niyo tunaparadinga abantu, ukigisha abantu amayeri abantu bari kugenda bakoresha. Wumvise abantu bitwa abamen yafatwa bagashyira hariya bakisobanira ubwabo bakanabyivugira, twebwe dukoresha aya mayeri. Urumva ko ibyiza nibyo birimo kurusha ibi birimo. Ariko wenda kugira ngo byumvikane neza, ushobora kuba wenda nta tegeko ribabuza kubikora, ariko se hari itegeko ribemerera kubikora? Mu itegeko principe y'itegeko iravuga ngo ibitabujijwe byose biba byemewe. Iyo ni principe y'itegeko. Urakoze cyane. Noneho reka twerekere ku yindi ngingo ijyanye n'ibintu twabonye bivugwa bijyanye n'amaperereza ya RIB atajya arangira, niko abantu babivuga.
bakavuga nyambona n'amaraporo asohoka avuga ku butabera bw'u Rwanda, politike za Human Rights Watch, Amnesty International ndetse n'abantu bakora politiki bakorera na hano mu Rwanda, bakavuga bati hari abantu bacu baburirwa irengero, hari abantu bashimutwa, ariko bakavuga bati RIB irakubwira ngo yatangiye iperereza, ntabwo tumenye ibyavuyemo, umuntu yarapfuye, RIB amaperereza yayo ntarangire ngo abantu bamenye icyavuye mu iperereza, cyangwa bakavuga bati shoko ritanakozwe. Ibyo mujya mubibona mukabitekerezaho iki? Popote, wavuze ngo abantu baravuga, wowe bivugaho iki? Ndi umunyamakuru, ndimo kukumva ndagenda nkumva n'abandi. Hari ibyo ngibyo, hari wavuze ati hari abantu bapfa bishwe ngo RIB igakora amaperereza ngo ntarangire, twe dukora iperereza rikarangira. Amakosa ahubwo ari ku banyamakuru. Gute? Kuri mwebwe umuntu yapfuye murabitangaje, ntimuje kubaza aho iperereza ryagaragaje, kuko namwe mufite wowe watangaje ko umuntu bikekwa ko ashobora kuba yishwe, uba ufite n'inshingano kongera kugaruka iperereza ryageze kuki. Naguha nk'urugero, mu gitondo narindi kuri RBA baje kumbaza aho iperereza iperereza ryagaragaje kuri uriya mugabo wiyahuye Maître Bukuru Ntwari, ariko iperereza ryagaragaje, urumva ko yambajije mwiraho iperereza ryageze. Iperereza ryagaragaje ko n'ibimenyetso bidashidikanya ko yapfuye yiyahuye, kuko urebye footage za kamera yinjira mu igorofa azamuka yarangiza akinaga hasi, birabigaragaza neza yariyahuye ku buryo budashidikanya. Hari abavuze ngo ashobora kuba atiyahuye ngo ari abantu bagiye baramusunikiwe hejuru, bazanaga ibintu by'imiryango ye ngo bamuciye inyuma. Atangazamakuru riri unprofessional. Biranababaje umuntu umanukana kamera hariya akagenda akabaza, hariho abagiye batunga kamera umuntu w'umurwayi wo mu mutwe, baramubaza ati se wabonye, nawe nyine avuga ibiri mu mutwe we. Mu by'ukuri iperereza rinagaragaza ko uriya mugabo ntazi gutwara imodoka, nta n'imodoka yagiraga. Bavuga ko ngo yari ayifite aragenda arayiparika. Barabeshya, ibyo ni ukubeshya. Urumva iyo content uwo munyamakuru, hari ikintu bita views ziri hanze ahangaha yaza gukora ishyano, kuko abantu bari kubaza, yabajije umuntu w'umurwayi wo mu mutwe, umuntu ntazwi, uwiyahuye ntazwi, hanyuma bakavuga ngo bakabya associatinga bakabihuza n'ibibazo byo mu rugo. Urumva ko harimo no gushinyagura, harimo no gutangaza ibihuha, harimo no umuntu agize kuba yabuze we, noneho mugiye kumugerekaho ikintu cy'igisebo tena. Muri iryo perereza ryanyu se wenda niba riri conclusive, sinzi niba rigikomeza cyangwa wenda mwaripfundikiye ryarangiye, mwabonye ko niba yari yahuye kubera iki, niba mwaragiye mu miryango ye n'ibindi bishobora kuba byarateye kwiyahura? Iperereza ryagaragaje ko yapfuye yiyahuye, ariko ikitarabasha kugaragazwa n'iperereza ni icyamuteye kwiyahura. Icyo nacyo nicyo tugikurikirana kugira ngo tumenye, ariko kugeza ubu ngubu ugerageje kureba footage za kamera, iminota yinjiyeho aragenda rwose, yari umuntu uri determine. Iyo urebye footage yari determine, afite agacupa k'amazi agenda yitonze, arazamuka agera kuri floor imwe abona hari abantu, asubira inyuma arongera arazamuka, ageze ku ahandi abona hari abantu, arazamuka ageze ku ya kane asanga nta bantu, niko kwinaga hasi. Yari determine, ubona agenda ari pose, gahunda ye yari yayirangije avuga ati ngiye kubikora. N'umuryango we uravuga ko nta bibazo byihariye yarafitanye n'umuryango we, ariko yari umuntu ucecetse udashobora kumenya akababaro ke afite muri we. Ngira ngo iri muri cases ziri current, ibintu bigezweho abantu bavuzeho mu minsi mike yishize. Wenda nkamwe mwakoze iperereza, yageze kuri ya nyubako yaravuye iwe, niba mwarabashije kubibona, yaravuye mu kabari ku buryo ashobora kuba n'abavuga ati yaravuye rwose mu gitondo kare. Wumve n'ibintu babeshya ngo umudamu we ngo yagiye gucuruza, ngo kurangura.
nawe ubwawe uzagenda wikorera akazi wumve niba ariko kazi uwo mudamu we yasize akora. Ukuri uzakumenya. Dusubire kuri kiriya kintu gato twari tuvuze kijyanye no kuvuga ngo abanyamakuru ntabwo baza gukora follow up. Bamenye wenda kana karavuga ngo abantu benda babura irengero bati umunyamakuru ntabwo yakoze follow up, ariko se ngira ngo wenda umunyamakuru ashobora kutaba professional ku rwego rukenewe, ariko namwe mufite za nshingano kuri rubanda. Mwebwe ntabwo mushobora kwibwiriza mukavuga muti ibi bintu twigeze gutangaza ko bimeze gutya, reka tumenyeshe rubanda ko twasanze bimeze gutya. Kubera ko n'urugero ugiye kureba njya nkunda gukurikira nk'ibiganiro by'umuntu bita Victoire Ingabire wo mu ishyaka rya opposition ritarandikwa rya Dalpha Umurinzi, avuga abantu bo mu ishyaka rye ati abantu baraza bakabatwara, abandi twumva umuntu yarabuze tukabwira RIB, ariko niba wenda mutabibwiye abanyarwanda na wanyiri ishyaka nawe ntimumumenyeshe, biba biri fair? Afite inshingano buriya zo kubaza naho iperereza rigeze. Buriya ni inshingano za buri munyarwanda kubaza aho iperereza rigeze, gukurikirana ikibazo cye. Natwe nibyo turabizi, dufite inshingano zo kukubwira, ariko iyo ubajije turakubwira nta kibazo. Ubu ngubu rero twavuga ku bijyanye n'izo views bavuga ngo zo kuri YouTube. Hari ikintu navuga cy'ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo cyabaye kinini cyane bitewe n'izi mbuga nkoranyambaga, hari za Twitter, hari za Facebook, hari n'izo YouTube. Abantu ariko uyu munsi ukareba abantu barimo kurengera, bamwe bakavuga bati ni urubuga abantu babonye baratanga ibitekerezo bitashoboraga guca muri radio na televiziyo zari zimenyerewe mbere. Ubu buri wese aragenda, niba ufite Gmail account ufungure YouTube channel yawe ushyireho ibyo ushyiraho. Abantu bakavuga ngo it's being too much, abandi bakavuga bati ahubwo bafungure n'izindi channels nyinshi rwose bavuge, abantu bisanzure. Mwebwe nk'abantu mugenzi ibyaha, iyi trend ibi mubifata muti? Hari ibyaha mubona bishobora kubikorerwa kuri izi mbuga, cyangwa namwe muravuga muti bavuge rwose natwe badutungira intoki? Hari ibyo wenda tumenyeraho tutamenyeraga mu itangazamakuru risanzwe? Popote, ikintu bita social media ni ikintu RIB isapotinga, kuko twebwe wenda mpereye kuri side ya RIB irabisapotinga mu ruhe rwego. Tumenyeramo amakuru y'ibyaha bigiye gukorwa, y'ibiri gukorwa ndetse n'ibyakozwe. Icyo ni ikintu dusapotinga kandi twemera. Noneho iyo tuvuze ubwisanzure bw'itangazamakuru muri iki gihe, navuga muri digital era, muri iki gihe cya internet yihuta, dushima u Rwanda cyane aho tugeze. Buriya itegeko nshinga ribyemerera buri muntu wese, ingingo ya 38 ufite uburenganzira bw'isanzure bwo gutanga ibitekerezo. Leta rero buriya nayo ifite inshingano z'uko bwa bwisanzure bwubahirizwa bute, aho ireka hagafungurwa televiziyo zishoboka zose, amaradiyo ashoboka yose, social media zose zishoboka zikaza zigakoreshwa. Noneho ikindi, leta ikorohereza abantu kubasha gukoresha za social media, za mbuga nkoranyambaga. Iborohereza gute? Izana internet, ishyiraho uburyo bwa internet budahenze, buri affordable. Urundi rugero naguha, iyo ubona hariho gahunda yo kugira ngo buri muturage agire smartphone, ni uburyo bwo kugira ngo uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo, ubwo uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo burimo n'uburenganzira bwo kubona amakuru no kuyashaka. Urumva rero iyo leta ivuze ngo smartphone kuri buri muturage, ni uko ishaka ko bwa bwisanzure bwo gutanga ibitekerezo bugera kuri buri muntu wese muri buri nguni y'igihugu. Ariko rero itegeko nshinga rizi neza ko naryo bwa bwisanzure bw'itangazamakuru hari umuntu ushobora kwitwikira uwo mutaka. Bwa bwisanzure bwo gutanga ibitekerezo, bwa bwisanzure bwo gutanga ibitekerezo, umuntu ashobora kwitwikira uwo mutaka wo gutanga ibitekerezo agakora ibinyuranye n'amategeko. Ingingo ya 38 yashyizeho irengayobora, exception. Baravuga ati buri muntu wese yemerewe gutanga ibitekerezo, kubona amakuru no kuyasangiza n'abandi. Ariko muri kwa gutanga ibitekerezo hari ibintu bigomba kubahirizwa. Ni inshingano
ni uburenganzira bugendana inshingano yo kubahiriza amategeko. Iravuga ati wowe nutanga ibitekerezo muri bwa bwisanzure bwawe bwo gutanga ibitekerezo uzubahirize ituze rusange rya rubanda. Ntuzakore ikintu gituma rubanda, ntuzakore ikintu gikurura imvururu muri rubanda cyangwa ikintu kibangamiye ituze rusange rya rubanda, public order. Rirongera riravuga ati wowe nutanga ibitekerezo uzubahirize imyifatire mbonezabupfura, good morals. Wirinde gutangaza ibintu by'urukozasoni. Iyo ni mirongo ya constitution muri article 38. Irongera iravuga ati nutanga ibitekerezo uzubahe icyubahiro n'agaciro by'abandi, human dignity of others. Uzirinde kwivanga mu mibereho bwite y'abandi, protection of personal and family privacy. Ibyo ni ibintu biri clear, biri mu ndimi eshatu dukoresha, Kinyarwanda, Igifaransa n'Icyongereza. Utabasha kumva ururimi rumwe yakumva urundi. Noneho muri bwa bwisanzure bwo gutanga ibitekerezo ugomba kurengera urubyiruko n'abana, protection of youth and children. Ibyo wirinde gukoresha abana akazi k'urukozasoni, wirinde gutanga ibitekerezo ubangamiye uburenganzira bw'abana. Izo ni exception cyangwa irengayobora ryashyizweho n'itegeko nshinga kandi rigomba kubahirizwa. Rero inzego zose zishinzwe kubahiriza itegeko ziba zigomba kugendera muri wa murongo. Uwanyuranyije n'ibi ngibi, uwanyuranyije na biriya byashyizweho agakurikiranwa. Rero imbuga nkoranyambaga, social media, ni ikintu cyiza cyane. Internet ni nziza, burya buri kintu cyose cyadutse kigira good and bad. Ni ukuvuga ngo ni coin ifite two sides, good and bad. So ibyiza byayo rero, ibyiza bya social media tugomba kubikoresha ku kigero cyo hejuru. Ibi bibi birimo rero nabyo tukabirwanya. Ubushize nabonye komisiyo y'igihugu yo kurwanya jenoside CNLG isohora itangazo ivuga ko ku mbuga nkoranyambaga ngira ngo bavugaga YouTube ko hari ibintu biri kunyuraho bihembera amacakubiri, bipfobya jenoside, bihakana jenoside. Birahari byinshi. Ingero wenda ushobora gufata urugero rwa vuba, Karasira Aimable, ibyo akurikiranyweho ni ibyaha yakoreye kuri YouTube channel, guhakana no guhishingira jenoside. Urugero naho yavuze ku mugaragaro n'umuntu utazi amategeko, aravuga ati kiriya ni icyaha. Jenoside, aravuga ati jenoside ntiyateguwe ahubwo yatewe n'indege no kuraswa kw'indege ya Rutwara Habyarimana. Mbere y'uko agera kuri icyo gice yari yaragiriwe inama yo kubireka. Ibiganiro yatangaga twamubwira ati wowe ibiganiro utanga bifite tendance yo gukora ibyaha, nukomeza gutyo urarenga umurongo kandi amategeko ari bukurikizwe. Nawe ubwo yarabyivugiraga akavuga ati ribu yarambimbujije kandi none ndongera ndabivuze. Nawe ubwo yarabizi ko ni ukuvuga ngo conscience ye nawe yarizi ko ibyo akora ari, ariko nyine icyo ribu ikora ikugira inama, iyo utabikurikije amategeko arakurikizwa. Abo rero bavuga gutyo suko biba bitagaragara, ariko it's a matter of time. Nabo inkoni y'ubutabera, akaboko k'ubutabera kazabageraho nibatisubiraho. Komoje kuri case ya Karasira, nabonye aka screenshot kiriwe gacaracara mu magroup ya za WhatsApp, abantu bibaza ngo mbese ngo kuri mobile money ngo nta mafaranga ngahe ngo umuntu ngo ashobora kuba yabikaho, ariko ba MTN ikaba yasubije. Simbizi niba ndetse nagiye kuverify ndebe ko wenda atari byo bahimbye, bavuga bati kuri mobile money ntabwo ashobora kujyaho miliyoni zirenga 2, kandi mwe mukaba mwari mwatangaje mbere yaho ko kuri mobile money ya Karasira hariho miliyoni 11 y'amafaranga y'u Rwanda.
abantu bakavuga bati si ubwo bivuze ngo bayohereje kuri nimero zitandukanye cyangwa ni nimero imwe wenda sinzi byaragenze gute. Ntabwo icyo ndi bugisubize unless uzanye ibintu bifatika ukavuga ati MTN yavuze ko kuri mobile money hadashobora kujyaho ayo mafaranga wavuze, nibwo nagiraho icyo ngusubiza, ariko ibyo twatangaje ni ibintu bifite fact. Aramutse agiyeho yakwanga kujyaho? Simbizi. Ubu we ntabifiteho popote. I'm sure nawe ushobora kuba ibyo RIB itangaza ni ibintu si ibipapirano, ni ibintu biba bifite tangible fact zifatika zigaragara. RIB ni urwego ruri professional rwiyubashye, ntabwo rutangaza ibihuha, rutangaza ibintu bifite fact, bifite ibimenyetso kandi ndetse biri bufashe n'ababumva kugira isomo bakuramo. Yego, kiriya gihe ari amafaranga ukuntu yavuzwe, hari abantu bavuga ati ariko usundi umuntu yabaye umwarimu muri kaminuza, amafaranga yakoreye mu myaka yose yakozeyo, hanyuma hakazaho n'amafaranga akirukanwa muri kaminuza. Hari ukuntu abantu bamwohereje amafaranga kuri GoFundMe, hari ayo yakoreraga kuri YouTube, bishoboka bite ko umuntu yaba afite amafaranga adashobora? Ikibazo nuko afite amafaranga, ikibazo ngo yananiwe gusobanura, kandi wenda abantu bakaba base niba ari amafaranga wenda yagiyoherezwa niba ari Western Union n'ubundi uwohereza ngira ngo abagaragara ati ni gute umuntu yananiwe gusobanura amafaranga ahantu yakuye. Ikibazo ubundi nuko ayafite amafaranga ubwayo kuba yafite ari menshi. Nta nubwo Karasira ari umuntu ufite amafaranga aruta y'abandi, ariko iki tegeko rivuga iyo utabasha gusobanura inkomoko y'umutungo ufite ugereranyije n'ibyo winjiza byemewe n'amategeko, nubwo wagenda hari ukabisobanura ukavuga ati amafaranga nyohererezwa n'umuntu kanaka kugira ngo nkore ibi ngibi, iyo bitemewe n'amategeko n'ubundi ririya tegeko riba rikureba. Kandi rero kuri kesi ya Karasira aho ngaho abayamwoherereza barazwi, ni ba bantu n'ubundi birirwa bacengeza ingengabitekerezo ya jenoside, bamwishyura ngo abavugire ibyo batabasha kuvuga, bamwishyura ngo nabavugire, nawe akajya akabivuga, yangiza akishyurwa. Le bien mal acquis, iyo ni dirty money, ni amafaranga uhabwa kugira ngo ukore ubugambanyi, ugambanira igihugu cyawe, ukurura amacakubiri mu banyarwanda, ukurura imvururu, ukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside, uhakane, uhishingiro jenoside. Ibyo ni amafaranga, ni dirty money. Ubwo ni ubugambanyi. Amafaranga rero wabonye mu bugambanyi, nubwo bavuga ngo nayahawe na kanaka, ariko itegeko riri clear. Noneho hano rero icyo nakubwira, numvise ufite notion y'amategeko, hari icyo bita ngo burden of proof. Ni ukuvuga ngo ubushinjacyaha nibwo bufite umutwaro wo kugaragaza ibimenyetso, ariko iyo bigeze kuri ririya tegeko ryo kugaragaza aho wakuye umutungo, kugaragaza inkomoko y'umutungo, ni ukuvuga ngo birahindukira, ni inshingano za nyiri umutungo kugaragaza aho yawukuye. Itegeko rirabivuga clear, kugaragaza inkomoko y'umutungo ugereranyije n'ibyo winjiza byemewe n'amategeko. Yego, abandi kuri iriya kesi bakavuga ngo uyu muntu mu biganiro bye yagiye akora ibiganiro avuga ngo afite depression, agahinda gakabije, yajya kuvuga n'amateka yo kumva arashinja ingabo zari za FPR Inkotanyi, avuga ko zisha abantu mu muryango we. Hakaza abantu bavuga bati ariko RIB ko ishinzwe ubugenzacyaha, kuki abo ngabo bashinja bo batigeze bagira uko ijya gukora ubugenzacyaha ngo bakurikirane? Abandi bati so ubundi niba afite ikibazo mu mutwe, kuki mbere yo kumujyana muri gereza batabanza bakajya no kureba niba bamuvuza? Bakavuga bati hariho kureba gitera aho kureba ikibimutera. Mwebwe ibyo mubikoraho ubuhe busesenguzi? Ubundi iyo ufite ikibazo ushaka ko gikorwaho iperereza, ntabwo ujya gushinga YouTube channel ngo abariho bivugira. RIB iri represented mu gihugu hose, ushobora kujya kuri station yose ugatanga ikirego. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, kuvuga
ngo afite depression. Urukiko ruzabigaragaza niba rubibona mu bushishozi bwabyo, nabwo apimwe, abaganga babigaragaze, niba ayifite azavuzwa. Ariko twebwe icyo tumubonamo arakekwaho biriya byaha 4 nk'uko twabitangaje. Ariko wenda tutarasoza neza tukiri kuri la kesi twari tuvuzeho ya Karasira mu kanya, nanjye ubwanjye narasomaga ku biganiro bimwe yakoraga, ukacyumva ikiganiro ukareba no muri commentaire hasi, ugasanga nka commentaire izisaga nka 80% zirasa naho zimushyigikiye. Abantu bose Karasira umunsi arafashwe arafunzwe, ariko birasa naho nubwo afunzwe ariko bivuze ngo muri societe hari abandi benshi batekereza nkawe. Ese gukuramo eleme imwe ukayifunga n'ubundi hakiri benshi, ntabwo byasa naho ari nk'agatonyanga mu nyanja? Niba cyari n'ikibazo gusa agatonyanga sakajerekani kamwe kavomwe mu nyanja nini. Oya, sinkeka ko hari benshi nka Karasira. Ntabwo izo commentaire urabizi social media uko ikora, hari umuntu ushobora kwiduplicatinga, kwihisha inyuma. Nature ya internet niko ushobora kwita popote uri umuntu umwe, ariko ukimultiplier ukigira abapopote 100 ukajya utanga izo commentaire. Twebwe rero ibyo ngibyo icyaha kirakurikiranwa. Gusa icyo navuga, niba hari n'undi utekereza nkawe yasubiza mero mu isaho. Niba hari unashyigikiye n'ibyo akora yumva ko yakurikira inzira nk'iyo yafashe, namubwira nti tuza, namubwira nti rwose wikwiriye gufata iyo nzira, kuko ni inzira ikuganisha amageragere. Mu by'ukuri popote nta muntu wagambaniye igihugu cye, nta muntu wagambaniye igihugu cye wungutse. Tugana ku musozo, wenda nk'ubutumwa umuntu yatanga, nta muntu wigeze ugambanira igihugu cye byahiriye. Byaba binagayitse hari umuntu wishyurwa kugira ngo agambanire igihugu cye, kugira ngo usebye igihugu cyawe, kugira ngo ugende umonte inkuru zitigeze zibaho uzitangaze ugamije kugira ngo ubone ngo views, cyangwa se ugamije kugira ngo usebye igihugu cyawe. Aba bantu rero bakoresha social media bari mu byiciro. Hari cya cyiciro cy'abantu bashaka gukwirakwiza bafite icengezamatwara propaganda. Hariho na cya cyiciro cy'abantu bashyiraho urukozasoni. Hariho na cya cyiciro cy'abantu bashyiraho ibihuha. Ariko bose ugasanga barahurira ku kintu cyo kugira ngo babone views, babone amafaranga. Wa muntu rero wa propaganda ukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside, amacakubiri, ibintu byangisha abantu igihugu, kwangisha igihugu cyawe amahanga cyangwa indi miryango, wirirwa ukora inkuru zibeshya umonta kugira ngo gusa ubone views, n'ubugambanyi nk'ubundi. Izo cases nazo mujya muzibona? Turazibona. Naguha n'urugero rumwe, urugero rwa Cyuma Hassan, Ishema TV. Recently yagize atya, aratangaza cyane ngo umuntu w'umugore ngo yaburiwe irengero. Uravuga umwe wa Rwamagana cyangwa umwe wa Muyumbu? Yes. Avuga ngo yaburiwe irengero. Iyo uvuze ngo yaburiwe irengero, ni ugushaka guteranya abaturage n'inzego za leta, nta kindi bugamije. Mu by'ukuri umuntu yaburiwe irengero, umuntu ujya wegera RIB cyangwa wegera na polisi asaba ko bamufasha gushaka uwo muntu n'umuryango we. Umugabo we ntabwo we yabibonaga ko yaburiwe irengero, kuko yari azi aho ari. Umuntu yaje gusangwa Nyagatare ariho akora akazi, abonye ko bamuvumbuye, hari abanyamakuru bagenzi be babivumbuye ko hari umuntu ushaka guca igikuba, ahita atangaza ngo biriya ni ibintu, ni propaganda mbi, ni propaganda itagiraho igize umuntu, nubwo abashaka izo views. Sinzi niba rumwe hari ikiganiro nigeze kureba avuga ko hari umugore uvuga ngo ngira ngo ni umuntu wo mu muryango we ngo wari wishwe ngo n'abasirikari, avuga ngo igeze kubona umugore wa Muyumbu hashize nk'ukwezi kumwe
sinzi niba ariyo case wenda cyangwa niba iyo ni case yabayeho ikorerwa investigation birarangira, ariko ubwo iyo narinzanye iyo case recent y'ukuntu y'ibyo yatangaje. Hari n'ibindi byinshi bigenda bitangazwa. Naguha urundi rugero. Recently wabonye kuri social media bakubitaho igihuha ngo Israel Mbonye ngo yapfuye, ngo yapfuye. Tekereza umuntu ugira gutya agashyiraho icyo kintu atitaye ku ngaruka biza kugira kuri wa muntu. Ababyeyi be bashobora gukuka umutima, abavandimwe gukuka umutima, ariko agamije iki? Views. Ngo arashaka kubona views, arashaka kubona amafaranga. Ibyo ni ibyaha bikurikiranwa, gutangaza amakuru y'ibihuha. Igihano ni hagati y'imyaka 3 n'5. Ngira ngo abantu bakwiye kubimenya. Ubwo uzahitamo. Hari n'undi Afrimax yirirwa we content ye abantu bamushishikaza kwamamaza abantu, urugero kwamamaza ibikorwa by'ubupfumu, akumvisha abantu ko ngo abantu babuze imbyaro, kubona amafaranga, indwara zidakira, abantu bakajya kwishyura amafaranga ba bantu b'abapfumu kugira ngo babone ngo indwara ngo babone imbyaro, babone amafaranga, bakira indwara zidakira, akabamamaza bakamuha amafaranga, nawe ubwe abizi neza ko atari byo, nawe ubwe adashobora kujyayo. Ubu ngubu nawe kese twarayifunguye, kwamamaza umuntu. Wumvise umugore yamamaje ngo umugore wo mu Ruhengeri Musanze ufite ngo abagabo 7. Iyo ni inkuru bamonse. Narayibonye nanjye ariko nayifashe nk'ukuri. Ni inkuru bamonse, abo bantu barabajijwe, abo bagabo barishyuwe ngo kugira ngo bakine iyo sene. Abangaba se nk'uko wenda byagenze icyo gihe twavuga mu kanya kuri Karasira ngo mwaravuye ati ibi ngibi ujye ureka kubivugaho, aba mujya mubahamagaza? Turabahamagara tukabigisha. Abashyiraho iby'urukozasoni turahamagara tukabigisha. Ngira ngo si ubwa mbere ntanze ikiganiro kuri ibi ngibi. Nshobora no kukubwira indi nkuru, indi case imwe y'umuntu Ukwezi kwatangaje, Ukwezi TV yatangaje avuga ko hari umuntu Nyabugogo ngo umugabo wafashe umugore wasambana n'undi mugabo, ngo bitabaza umupfumu ngo kugira ngo bafatanuke. Ukibaza iyo coincidence y'abantu bafatanye ngo basambana, Theo akabifirima live, umupfumu abafatanura hasi, barangiza bagashyiraho nimero y'umupfumu. Noneho ba bantu barakurikiranywe, baravuga ati twebwe twishyuwe, uyu muntu si n'umugore wanjye, batwishyuye, baratubwira ibyo dukora. Warangiza ubwo urashaka kugaragaza iki? Ko wa muntu afite super power, yajya aha abantu imiti ngo uwaciwe indi nyuma ngo agafatanwa. Noneho hari n'abo dufunga rwose bakavuga ati iby'abapfumu birirwa n'abapfumu. Ngira ngo warabonye abo twaparedinze bavuga ati iby'abapfumu birirwa n'abapfumu, ti rwose Afrimax yaratwamamaje, twaramwishyuye, tariko umuntu we yakuzana amafaranga ukayanga, ati nta bintu by'ubupfumu nta bibaho, nukubarya amafaranga. Sinzi niba mujya mwumva nabo bita ngo ni Salongo, nawe mubona kuri chaîne nyinshi. Ibyo ni nk'abo bose, yo ni context imwe tubwira abantu. Ariko buriya hari n'igihe uwedicating abantu, ukigisha abantu bakareka kwitabira ibyo ngibyo. Nibareka kubyitabira, bari abantu bazabura ababagana, kuko n'ubwambuzi bushuka, n'ukwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya. Umuntu uramubwiye ngo naguha imiti ukabona amafaranga, kandi warangiza ukamwishyura, wumve kuko warangiza ukamwishyura ngo aguhe ya miti. Kuki umwishyura iyo miti yayihaye akayabona, feri karangiriraho? Hari ikintu abantu badatekereza. Ngira ngo rero ubutumwa twatanga nuko abantu bagomba gukoresha social media bakurikije icyo amategeko avuga, kuko nutabikurikiza amategeko azahanwa. Abantu bishyurwa kugira ngo bakwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside, bakurura amacakubiri mu Banyarwanda, bakurura imvururu mu Banyarwanda, nababwira ko bararye bari menge, kuko igihe cyose bizagaragara ko
ya mafaranga, wa mutungo cyangwa wishyurwa kugira ngo ugambanire igihugu cyawe, amategeko azakurikizwa kandi ibihano biraremereye. Rero icyiza ni uko babivamo. Ikindi navuga ni uko RIB ntabwo izabangamira umuntu uwo ari we wese mu byerekeye ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo igihe cyose uzaba wubahirije amategeko, ibyo amategeko asabwa. Ariko uzatandukira mu mategeko, itegeko iyo ugiranye ibibazo nabyo rirahaguruka rikirwanirira, kandi itegeko rihagurutse rikirwanirira buri muntu wese rimushyiraho agomba kujya. Ngira ngo murabyumva. Yego, murakoze. Murakoze namwe mwese mwarimo kurikira kino kiganiro. Twari kumwe n'umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB, Dr Thierry Murangira. Njye nitwa Janvier Popote, turi kuri Popote TV. Mukomeze mugire ibihe byiza, murakaramba.